Ubutumwa twabaha hano kubibutsa ko bagomba kwishyura umusanzu w'irondo kuko buri muturage wese agomba kuwishyura. Ntawe twahejeje mu nzu, ahubwo ni ukubibutsa kugira ngo natwe umwanya dufata tuzanga kongera kubibabwira, ahubwo bajye bibwiriza bayishyure tutarinze gufunga ibirongo tugaruka ahangaha. Zengu mwari ryo mu rugo hadiye bumuna gutu. Isambirizi igitondo kuri uyu wa mbere tariki 21 z'ukwezi kwa 9 ndi mu murenge wa Muhima mu kagari ka Kabasengerezi, ahakajijwe umutekano w'abanyerondo ndetse n'inzego zibanze. Impamvu zo gukaza umutekano kuri iyi nyubako hizwe nko kwa hagi mu busanzwe hino nyubako irimo amazu akodeshwa cyangwa se ifite imiryango ikodeshwamo n'abapangayi, ngo nuko bamaze igihe gisaga umwaka wose nta n'umwe ushaka kwishyura amafaranga y'isuku n'umutekano. Ikibazo kirangaha iyi apartment ibamwe abantu benshi. Aba bantu rero banze kwishyura umusanzu w'irondo. Byageze aho dusaba manager kugira ngo tubaganirize, tubabwire ko bagomba kwishyura umusanzu w'irondo ry'umwuga. Inama nayo barayanga. Tujya kuri umwe kuri umwe nk'uko bafite contract, kandi contract bafite za landlord zivuga ko bagomba kwishyurira umusanzu w'irondo. Muri iki gitondo bamwe mu bapangayi baba muri uyu muturirwa nibwo bahamagaye BTN TV babamenyesha ko bafungiranywe mu nzu, bakavutswa uburenganzira bwo kujya mu kazi ibyo bafataga nko kurenganywa kuri bo. Numva bari bavuze kwa gatandatu ngo hari inama bazize nijoro abantu batanze, ariko si kwa gatandatu twese turakora, nta n'umwe wigeze ubasha kuyijyamo. Aho wabuze ngo wenda bahitemo kutumwe baganira n'abaturage, reka da bo barafashe bafata ibyemezo ku giti cyabo. Nimwe babyishyuye none ngo umuntu ngo gusohoka ngo ni uko bari imyaka uhamaze ukishyura amafaranga y'icyo gihe, kandi na mbere yose twabishyuraga bahita bahagarika kuza kwishyura neza twari kwishyura mu kirere. Iki gikorwa bamwe mu baturage bari bashungereye bavuga ko ibi bidakwiye, ngo kubera yuko kwishyuzwa amafaranga y'umutekano bitakagombye gushyirwamo imbaraga z'umurengera. Wenda ntabwo byakiriwe neza kubera ko sinzi niba bishyura neza cyangwa bishyura nabi, ariko ubundi iyo basanzwe bishyura nabi nyine ntago aba ari byiza. Bajya baza ku manywa bakinguye bakabasanga mu rugo bakabishyuza neza ariko batabahejeje mu mazu. Abanyerondo n'ubuyobozi bahageze saa ngewe nahageze saa 12:30 mbona, ariko nabanje guhera ku muhanda wo hepfo niho narindi mbona hari abanyerondo bahagaze, ariko ntago nibazaga icyo bahamara njye na nayo icyo bahamara. Sinari nzi ko iki gice cya ruguru nacyo bakirimo, gusa nabonye bavugana n'umuhinde wari uvuyemo hejuru mbona mbese bigaragara ko hari icyo bamwishyuza, mbona yitegeye mutarigendera. Ubwo twahageraga bamwe mu bakodesha birinze kugira icyo badutangariza, ndetse n'umuryango wari wegetsweho hari uwishyuza aya mafaranga y'umutekano ndetse n'umunyerondo wahise ufungurwa. Imyaka 2 naje nimuza mukishyuza mbere nani nishyuye mu mezi 6 duherese duhamareze uyu n'umwe muherese, kandi wowe utagize kuza kwiba utagize uzanye wewe wivuga wishaka kumfatirana wewe kuramo ayo mezi 6 kuki nyeme ase ko nayishyuye ya kurema yo meza nyuma bari we he ubona umwaka nige eh haje musturi zinga 2021 ubwo uzaza ukwezi ni kurangira tunza yago tariki 2. Ariko bamwe mu bapangayi bakajya basohoka bashaka kubwira nabi inzego zibanze ngo kubera iki gikorwa bakorewe. Ku murongo wa telefone tuvugana n'ubuyobozi bw'iyi nyubako mu ijwi ririmo ubwishongozi bwinshi, bavuze ko batakagombye kubazwa ibi. Njyewe nta komite mfite ibyo bintu, mwabaza abari kuri tera abo bantu babakingiye bakaba ari bo babagira icyo babivuga, kandi abapangayi barabizi ibyo bintu. So njyewe numva nta komite nashyiraho kugeza ayo masaha rwose. Ubuyobozi bwari bwakumenyesheje ko ngo mwaganira baza mukajyana ibiganiro ndetse n'abapangayi banyu, ibi byarabaye ku wa gatandatu nari mpari. Yego urumva, kandi nawe twe twamenyesheje n'abapangayi ko abapangayi muri kontra yabo bemerewe kwishyurira ibyo bintu byose barabizi muri kopi bafite. Ntabwo rero bigaruka ku buyobozi bwa nyiri inyubako. Hagiye gukora iki kugira ngo byibura abapangayi banyu? Nta ruhande rwacu ntabwo, kuko n'abapangayi ni abantu bazima barezo n'abafite ubwenge.
ubuyobozi bw'akagari busaba ko abo baturage bakagombye kuzajya bishyura amafaranga y'umutekano nta gitutu bashyizweho ngo kubera yuko kwishyura amafaranga y'isuku n'umutekano ari inshingano za buri munyarwanda. Nitwakiza Yezu Olivier, ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari k'Akabasengerezi. Ikibazo kiri aha ngaha, iyi apartment ibamo abantu benshi. Aba bantu rero banze kwishyura umusanzu w'irondo. Uyu munsi rero twaje aha ngaha kugira ngo buri wese mu gitondo asohoka tumubwira, tumwibutsa ko agomba kwishyura umusanzu w'irondo. Ntabwo twabaziritse, ntabwo twabafungiranye, twaje aha ngaha kugira ngo kuko banze kubyumva, banga no kuza ngo twicarane tubiganire. So twafashe icyemezo kugira ngo buri wese ajye asohoka, tumwibutsa ko kwishyura umusanzu w'irondo ari inshingano ze. Bamwe bari kubyumva bakishyura, abandi bakatubwira ko batayabonye nonaha, hanyuma bakemera ko bagomba kwishyura nk'uko biri mu nshingano zabo. Ibi ntitwabifata nko kubishyuza ku mbaraga z'umurengera? Oya, ntabwo ari imbaraga z'umurengera, kuko tumaze iminsi tubibabwira. Uyu munsi twari twagarutse ngo twongere tubibibutse, ariko ntabwo twabahutaje. Kandi bari kubyumva, bamwe bakishyura, abatishyuye bakatubwira ko bazayabona ejo cyangwa ejo bundi. Kuko hari bamwe mu bashyiraga amajwi abeje bavuga bati ibi ntibikwiye, muri kudukorera ntibikwiye, bumva ko ari ikintu batishyuye. Icyo mpamya ni uko abenshi bayishyuye kuko bemeye ko ari inshingano zabo kuyishyura. Ubwo rero uvuga ko atabyishimiye ntabwo nzi ikibazo yaba afite, ariko bagomba kuyatanga kandi bagomba kubyumva ko ari amabwiriza. Nubwo butumwa mwagenera abaturage banyu cyangwa se imiti mwabwira bavuga ko n'ubusanzwe bahejejwe mu nzu, ibyo bafata nk'ukurenganywa kuri? Urakoze cyane. Ubutumwa twabaha ni ukubibutsa ko bagomba kwishyura umusanzu w'irondo, kuko buri muturage wese agomba kuwishyura. Ntawe twahejeje mu nzu, ntawe twahejeje mu nzu, ahubwo ni ukubibutsa kugira ngo natwe umwanya dufata tuza aha ngaha kongera kubibabwira, ahubwo bajye bibwiriza bayishyure tutarinze gufunga ibirongo tugaruka aha ngaha. Murakoze namwe. Byaba biteye isoni n'agahinda kubona hari bamwe mu baturage batari bumva ko kwishyura amafaranga y'umutekano n'isuku bakagombye kubifata nk'umuco, mu gihe ahandi bumva ko tariki ya mbere z'ukwezi bakagombye kwishyura amafaranga y'umutekano nta gahato gashyizweho. Tukaba twibaza aho ibi bishobora kuzaherera, mu gihe bamwe mu baturage batangiye kwigira ibigande byo kwanga kwishyura amafaranga y'umutekano, mu gihe abanyerondo bahembwa n'abaturage nk'uko itegeko ribiteganya. BTN TV mu kagari ka Kabasengerezo mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge, Ndindahiro Valence Papi. Banze kwishyura umusanzu w'irondo. Byageze aho dusaba manager kugira ngo tubaganirize, tubabwire ko bagomba kwishyura umusanzu w'irondo ry'umwuga. Inama nayo barayanga, tujya kuri umwe kuri umwe nk'uko bafite kontra, kandi kontra bafite za landlord zivuga ko bagomba kwishyurira umusanzu w'irondo. Uyu munsi rero twaje aha ngaha kugira ngo buri wese mu gitondo asohoka tumubwira, tumwibutsa ko agomba kwishyura umusanzu w'irondo. Ntabwo twabaziritse, ntabwo twabafungiranye, twaje aha ngaha kugira ngo kuko banze kubyumva, banga no kuza ngo twicarane tubiganire. So twafashe icyemezo kugira ngo buri wese ajye asohoka, tumwibutsa ko kwishyura umusanzu w'irondo ari inshingano ze. Bamwe bari kubyumva bakishyura, abandi bakatubwira ko batayabonye nonaha, hanyuma bakemera ko bagomba kwishyura nk'uko biri mu nshingano zabo. Ibi ntitwabifata nko kubishyuza ku mbaraga z'umurengera? Oya, ntabwo ari imbaraga z'umurengera, kuko tumaze iminsi tubibabwira. Uyu munsi twari twagarutse ngo twongere tubibibutse, ariko ntabwo twabahutaje. Kandi bari kubyumva, bamwe bakishyura, abatishyuye bakatubwira ko bazayabona ejo cyangwa ejo bundi. Kuko hari bamwe mu bashyiraga amajwi abeje bavuga bati ibi ntibikwiye, muri kudukorera ntibikwiye, bumva ko ari ikintu batishyuye. Icyo mpamya ni uko abenshi bayishyuye kuko bemeye ko ari inshingano zabo kuyishyura. Ubwo rero uvuga ko atabyishimiye ntabwo nzi ikibazo yaba afite, ariko bagomba kuyatanga kandi bagomba kubyumva ko ari amabwiriza. Nubwo butumwa mwagenera abaturage banyu cyangwa se imiti mwabwira bavuga ko n'ubusanzwe bahejejwe mu nzu,
ibyo bafata nk'ukurenga mukuri. Urakoze cyane. Ubutumwa twabaha ni ukubibutsa ko bagomba kwishyura umusanzu w'irondo kuko buri muturage wese agomba kuwishyura. Ntawe twahejeje mu nzu. Ahubwo ni ukubibutsa kugira ngo natwe umwanya dufata tuzanga kongera kwibabwira ahubwo bajye bibwiriza bayishyure tutarinze gufunga ibirongo tugaruka hangaha.